Coach, ni matcha nkuko yarabivuze banye mu busapusa nyamara matcha ziheruka mwakinye na APR mwagegamo ni bitego cyase nabo bakaba bakira ibyo babonamo uyu munsi habuze iki tactical mawe kuzagukina gute ni iki cyabuze mu buryo washaka gukina none ntago mu buryo nashatse gukinamo nibwo nagerageje gukinamo uretse ko twagiye zikora amakosa ariko bigendanye na nafatiye dufite tumaze gukina match nyinshi tumutwakinye match 24 ya Rayon Sports ngira ngo tukina match ya 28 na Marine tukina match ya Le 3 na Kiyovu tukina match ya Le 8 na umva deja mu cyumweru tukina match ya 3 Le 11 dufite match ya Espoir umva ko ni match nyinshi zegeranye rero ku buryo ngira ngo n'umunaniro wari urimo nicyo ngira ngo navuga ariko ubundi ni match yari ifite intensity iri hejuru kandi twagerageje kumetereza iyo ntuza iyo pression yape tubona inota rimwe ugira ngo crossage n'abasifuzi kutishimira ibyemezo byabo wabonaga wenda hari ibyo wakabaye wahawe utaha abasifuzi rero akenshi ntabwo nkunda kubivugaho cyane ni ibintu bimaze igihe kinini kandi mbona nta gisubizo gihari imikino ibiri kugira ngo fadare irangire amanota ane inyuma ya Rayon Sports uyoboye urutonde hari amahirwe ko mushobora gusoza icyo kibanza cya shampiyona muyoboye ese noneho n'amahirwe ku gikombe arangana gute mizenga muri kipa muzagarukana kuri fadare tu igikombe kiracyari cyari kare kubera ko turacyafite match nyinshi zirenze hafi 18 ntibeshye haracyari kare rero ikindi gikurikira nk'ubwo turi kureka umupira wa Bosco abantu bashobora kuba dufite amahirwe menshi hanyuma ikindi ni urebye mu buryo tugomba gukora cyane kugira ngo imaze kutusha amanota ane kugira ngo si ibyo tugomba gukora cyane kugira ngo turebe uko twatsinda match kwanza zisigaye eshatu noneho nabo nyuma tuzakontabiriza ko azaba nirangira turebe ibyo twakoze nabi cyangwa twakoze neza none turebe uburyo twakwitwara muri fazi ritoya ariko koca ishampiyona y'ubushize ntabwo nari maze gufatira hamwe hagati ya nyamari yobo twayitangiye ubona ko ufata iyo urebye ikipe nyinshi zimeze gutakaza amanota menshi uretse Rayon Sports itakaza amanota hafi umunani nitwe tumaze gutakaza hafi amanota tumaze gutakaza amanota 12 ngomba ko ari menshi APR nayo imaze gutakaza kugira ngo nkayo niba ntibeshye urumva ko abantu benshi usanga bari baratakaza amanota byoroheje nuvuga ko hari ikipe abantu badaha cyane valeur ariko zisanga zikina neza cyangwa zikomeye cyane sur le plan tactique technique ubona hari ikipe nziza rero tubona ko ari ikipe igomba kuba très sérieux très rigoureux ariko guca ikibazo cy'amatsiko ntwari fiacre ugereranyije ukuntu ari kwitwara n'ubwo yitwaye mu mukino w'uyu munsi abantu benshi bavuga bati kuva mwazana umuzamu w'umunyamahanga w'umunyakenya ubona ko fiacre yazamuye urwego umwe nk'umutoza muntu wa n'umunsi ku munsi fiacre mumubona mute none umuzamu mwiza wa kinasiyonali umuzamu mwiza ntabwo kubona ari hakinira na kino nasiyonali bumva ko ari ibintu bifite agaciro rero kuba ari kumwe nawe udyambo mu makompetisiyo rero iyo ufite umuntu uguha kompetisiyo kandi iyo kompetisiyo mu buryo bwiza bigufasha kuzamura urwego rwawe kandi urebye nawe udyambo yaje bakina neza kandi ukabona yabyitwaramo neza urumva ko tugomba kugenda mbese dukora iyo kompetisiyo kugira ngo nawe uzamure urwego ariko ni umuntu mwiza mwiza kandi ariko aracyafite marge de progress ya byinshi agomba gukora kugira ngo agere ku rwego rwiza imikino 13 ndakeka ubu maze kumwita swadi yawe urabona hari ibihanga birimo kugenda mu Rwanda ushobora kuzana nubwo buriya mujye muvuga ngo ari Kigali ifite abakinnyi benshi ariko ntabwo ari benshi dufite abakinnyi batari benshi rero tugomba gukomeza kugera kuri ibyo harimo abakinnyi benshi ubona batagaragara cyangwa
bagiye mutanazi ariko tuzabigerageza kuramplasa ya mantuza ayamantuza amazina yagiye cyangwa bakubagiye turebe ko twakuzuza tukagira effective nziza yadufasha kwitwara neza muri fase retour uretse rangi na Hirvara abandi bagiye Nakira ha ari benshi mutabona yo kugira muzagenda mubona ko da. Urakoze kandi cyane. Foca kabazo kanyu. Umwenda wa foca kabazo kanyu. Waperura yizonze kandi afana ifata paso. Ubishyira mu ya gakasa.